wa cumi n'abiri Nyarwanda afite ibikoresho bitandukanye nawe akaba atarashaka umwanya wa gatanu turahasanga umunyamakuru ukora kuri radiyo Alpha Muhire Muganda Alpha Muhire Muganda akaba yaravutse mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani na gatanu akaba afite imyaka 39 Alpha Muhire Muganda umwanya wa kane turahasanga uwo bita Musa akaba umunyarwanda akaba azwi ku izina rya Riko Ribanza uyu akaba yavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani na gatanu mu kwezi kwa cumi n'abiri Nzeri akaba akundwa imyaka mirongo ine y'amavuko Patrick akaba yavuzwe n'abantu benshi bagiye batandukanye yerekana ibikorwa Patrick akaba agize imyaka mirongo ine kugira ngo akaba atarashaka kumenya umwanya wa gatatu turasanga n'ikigega cyane izwi nka Papa Sava uyu nguyu yamenyekanye by'umwihariko kubera filime y'uruhererekane akaba ari umunyarwenya akaba yaravutse ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa cumi n'umwe umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani akaba asanzwe umusore n'ingaruro umwanya wa kabiri yamamaye Nyarwanda yifite igihe kinini mu musore bita Inonga Roje n'undi akababwira Kote muri akaba yaravutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kabiri akavukira muri Repubulika ya Kongo ubu akaba afite imyaka mirongo itanu Kote uyu nguyu akaba
subscribe kugira ngo mukurikire ibiganiro bindi bikurikiyeho ibasha kubikurikirana mukomeze kugira ibihe byiza.